Amahoro y'Imana kuri wese mu gukurikira Kigali News. Ndagusuje kandi ngo waye ikeze muri amakuru mbona yuko ari mwanya kurutsa ko iyi ari Kigali News ukurikiye. Shakira rukumbi ndetse ikaba n'isoko y'amakuru yise kandi agezweho hano mu Rwanda. Ni mu mujyi wa Kigali aho ngiye kumvikana impanuka mbi cyane, inkuru yongeye gutuma benshi bashya ubwoba, aho ngiye kumvikana impanuka yatumye benshi bakwira imishwaro. Mbese iyi mpanuka iteye ubwoba ngiye gutuma benshi bakwira imishwaro yaba yatewe n'iki? Mbese yababereye agana hihe? Mbese n'iki abagiye batandukanye baba batangaje nyuma y'uko impanuka mbi cyane, impanuka ikomeye yongeye kumvikana mu Rwanda? Kubana natwe uyu munsi ariko biko no kudutera inkunga. Ureba handitse ijambo subscribe cyangwa abonawa kandi nihaza n'akazuyoga kandi ho urawemeje kuzahorana natwe kandi kuzahora mbere mu biganiro ndetse n'amakuru turimo gutegura no kugesaho uko bukeye n'uko bwije. Reka twitse gato ubundi tuze tukuvira imuzi n'imuzingo iby'inkuru mbi cyane n'incamugongo ngiye kumvikana mu Rwanda. Nongeye kubaha ikaze kuri mwese mudemo twakumudukurikiye. Ndakwibutsa ko iyi ari Kigali News ikurikiye isoko rukumbi ndetse ikaba n'ishakiro ry'amakuru yizewe kandi agezweho hano mu Rwanda. Ni mu mujyi wa Kigali aho ngiye kubera impanuka iteye ubwoba mu gace kahazwi nko kuri peyaje. Aha ngaha akaba ari igice cyo hepfo cy'ahantu hasanzwe hakorera ibikorwa by'ubwiteganyirize muri Rwanda RSSB. Kuri ubu ngubu akaba ariho iki kigo gikorera. Ndetse kuri uyu wa kane tariki 18 Nyakanga 2024 akaba yongeye kumvikana impanuka iteye ubwoba yongeye gutuma abagiye batandukanye bongera kugira byinshi batekereza. Aya kandi akaba ari amakuru yemejwe kandi ahamywa n'umuvugizi wa polisi ishami rishinzwe umutekano wo mu muhanda SP Emmanuel Kayigi ubwo itangazamakuru rya Mwasaga ku byaba bigembe cyangwa se ku bintu byabyishe inyuma y'uko kuri ubu ngubu haba hagiye kuba haba n'ibindi bintu bigiye bitandukanye. Gusa akaba agize byinshi none yongera gutangariza itangazamakuru kigiye kuba kigiye gukorwa kugira ngo izi mpanuka zikomere zigenda zumvikana zibe zacika burundu. Umuvugizi wa polisi y'u Rwanda ishami rishinzwe umutekano w'umuhanda SP Kayigi Emmanuel akaba yatangarije itangazamakuru ko iyi mpanuka yaturutse ku burangare bw'imiyoborere mibi y'umushoferi warengeje waje kuba yarenza imodoka umuhanda maze iza kugonga igiti bisa kurangira impanuka mbi cyane yongeye kumvikana muri ako gace gutyo. Magambo ye akaba agize ati imodoka yavaga Sopetrave yerekeza peyaje, umushoferi aza kuyirenza umuhanda agonga igiti ndetse imodoka iza kuba yakongera ku buryo bukomeye cyane ndetse nanone ibindi bikorwa bigenda kuba byakwangirika. Gusa kuri ubu ngubu tukaba dusaba abaturage cyangwa se abakoresha umuhanda kugira byinshi bigomwa ndetse bakirinda ko hagira ikibazo cyose gishobora kuba cyabaho. SP Kayigi kandi akavuga ko nta muntu ugeze akomerekera muri impanuka cyangwa se ngo agire ikindi kintu cyaba cy'ikibazo yaba yahuye nacyo kuko nta muntu umwe atangazwa yuko yaba yahitanywe n'impanuka y'imodoka byaje kurangira umushoferi ari ukoze amabi. SP Emmanuel Kayigi kandi akaba yatanze ubutumwa ku bantu batwara ibinyabiziga ko bakwiye kugendera ku mategeko y'umuhanda ndetse bakayubahiriza nk'uko yashyizweho kuko usanga rimwe na rimwe bitanga umusaruro. SP Kayigi kandi akavuga ko umukangurambaga bukorwa na polisi y'u Rwanda. Ikintu cya mbere kuri ubu ngubu ari gahunda yagira amahoro kandi wese akumva ko akwiye kwihisha rya mugenzi we dore yuko ibi bikomeza kugenda byumvikana n'inshi agiye atandukanye. Ibi kandi cyangwa se iby'impanuka bikaba bibaye nyuma y'izindi nkuru zitari nziza zongeye kujya zumvikana muri Kigali ariko iby'impanuka bikaba byongeye gukanga benshi bagiye batandukanye. Uvongera gusa nk'aho bagari ubwenge imaze kuba iyi mpanuka yabera aha ngaha iteye ubwoba.
magambo ye akaba agize ati kubahiriza amategeko ni ngombwa, ariko nanone abantu bakwiye kwirinda uburangare kuko usanga hari nk'impanuka itewe n'uko barenganije umuvuduko nabi cyangwa se batigeze bayobora neza bakisanga munsi y'umuhanda. Ibi rwose mutubabarire, ntago dushaka kongera kubyumva. Nk'uko magambo atari menshi yaje kuba yatangazwa n'uyu muyobozi, aho yagize ati turasaba benshi mu banyarwanda bakoresha umuhanda kwirinda ndetse no kwitwareka kuko impanuka yo idateguza. Gusa umushoferi wese cyangwa se ukoresha umuhanda ategetswe kubahiriza amategeko y'umuhanda kugira ngo ibindi bintu bishobora kuza biri inyuma bibe byagira uko bibona sinyaye, cyangwa se baza kubona ikintu cyerekana ko bagomba kuba batanga ibintu. Uyu muvugizi kandi akaba yongeye kwibutsa abaturage imwe mu bukangurambaga bukomeje kugenda bukangurwa abaturage, gahunda ya Girayo Amahoro n'ibindi bigiye bitandukanye. Gusa nanone yongera gusaba benshi yuko ibi byakwiye kuba biranduka ku buryo bwa burundu. Si ubwa mbere ariko none si n'ubwa kabiri mu mujyi wa Kigali yahumvikanye impanuka iteye ubwoba kongera guhamura abagiye batandukanye, ariko nanone benshi bagakomeza bibaza icyazaba cyahagarika iyi mpanuka. Ni mu gihe benshi bakomeje kugendera ku mvuduko uri hejuru basa nk'aho batabaye cyangwa se basa nk'aho hari ikibazo kibaye, gusa bakica amategeko bigize nkana. Uyu muvugizi kandi akaba akomeza avuga ko nk'umuntu nk'uwo nguwo ufite impamvu aba akwiye kugenda ku mvuduko uyinganiye kugira ngo agere iyo agiye mu mahoro, bityo bitaza kuba byamuviramo urupfu. Bamwe mu batuye kandi hafi ya kano gace kuri peyaje bakaba batewe agahinda n'iyi mpanuka yongeye kuba, maze bikaza kurangira umukire ahombeye ku buryo bukomeye cyane. Ibi kandi mu gihe byatangazwaga n'abaturage benshi nanone bakaba bongeye kugira icyo basaba ubuyobozi, nko kongera ibyapa ndetse no kongera amakamera kugira ngo amakamera ashyirwe ku mihanda yongerwe. Ibi byose bakaba bisabye kugira ngo akomeze umutekano mwiza w'uwo muhanda. Iyi mpanuka kandi yumvikanye ikabije ikurikira izindi zagiye zumvikana zagiye zihitana hamwe. Gusa ibyo benshi bashimiye Imana kuri ubu ngubu ni uko iyi mpanuka iteye ubwoba itagize umuntu n'umwe ihitana, ndetse benshi bagakomeza bashima Imana yuko yaje kuba yahaba maze ikarinda abari batwaye cyangwa se abari bari muri ibyo binyabiziga byaje kuba byakora impanuka iteye ubwoba. Yongeye gutuma benshi mu banyamujyi bashya ubwoba, abandi bakavuga ko bitakwiye kuba bicyumvikana mu gihugu cy'u Rwanda iby'impanuka nk'izi ngizi. Ni nanga kandi dusoreje aya makuru, tukaba tubashimiye ko mwadukurikiye. Turabashimiye mukomeze kugira ibyiza kandi muri byose Imana ibarinde. Kubutsa ko iyi ari Kigali News kuri cye shakira rukumbi, ndetse ikaba n'isoko ry'amakuru yizewe kandi agezweho hano mu Rwanda.